Ndababaye. Ngewe nkoze videwo igiye kurangira, umushuti wanjye arampamagara, sinzi kubyeditinga. Man, umva mbabwire. Iyo videwo nari ndi kubabwira ati sha, iki gisiko ko cyashaje, ntabwo nagikuraho ukwezi kudashize. Nkemo amahoro. Umva mbabwire, nari ndi kubabwira ati iyo ndi lonely, hari igihe mba lonely nkakumbura urukundo, nka mama, nkumva like I need someone. Sasa nahise nibuka story y'umushuti wanjye ati: "Are you sure urarukeneye?" Iyo ngiye ubundi iyo ngiye kurugwamo mpita nibutsa umushuti wanjye 2020, ibintu umu boyfriend we bari bamaranye imyaka 5 yamukoze. Bakundanaga guhera 2015, 2015, barabashije. Bigeze 2020, umutipe aramukosora. 2020, njye ntabwo nibuka n'umwaka, ndawibagira, ntabwo mbyibuka, kuko ndibuka ko icyo gihe byari byemewe kujya muri Uganda ya simbyibuka. Sasa umukobwa yari ari umushuti wanjye yari afite chéri bakundana, bro, bakundana bya bindi biteye ishyari. Umutipe nta kibazo gihari, akajya anabwira chéri we: "Chéri we, ndumva nshaka gukora ubukwe, ndumva nshaka ko tubana. Chéri, ndashaka ko tubana, nkajya naha ndushye mvuye mu kazi nkakubwira ibyambayeho, nkagutakira nyine. Ndashaka umugore wanjye kukubona turi kumwe mu rugo." Sasa rimwe ikintu cyabaye, umutipe yari yaragiye Uganda, ariko avugana na chéri we, man, barara amajoro bavugana. Umutipe rero yagiye kuzabwira chéri we ati: "Chéri, nzaza ejo, noneho nzakuzanira na ya jus yawe ukunda." Hari jus nyine umubebe yakundaga bakura Uganda. Ati: "Sawa." Bavugana amasaha ari buzire. Sasa rero umukobwa agiye kugenda, reka chéri w'uwo muntu tumwite Manzi, umukobwa nawe tumwite Mimi. Mimi agiye ku amasaha agiye kugera, aravuga ati: "Kambe ngenda, aransanga mu rugo," ko yari afite imfunguzo za chéri we. Ariko besto wa umutipe w'inshuti ya Manzi yari aturanye na Mimi. Mimi aramubwira: "Se ntabwo tujya kureba kanaka?" Ati: "Turagenda." Ati: "Tujyane." Rero baragenda, ariko ngo bageze ahantu, Manzi abwira uwo musisita se, Manzi ko atara, kuko baravuganaga Manzi atarajye, ababwira ko akiri mu modoka, bakiri kuza, bataragera i Kigali. Aramubwira ati: "Se ko ataragera, tube twicariye aho?" Uwo mushuti wa Manzi baricara, ari kunywamo kamwe, mu bebi nta kintu ari no kwinywera, ategereje chéri we. Noneho bugeze aho burira, umukobwa arabwira umushuti ati: "Yakurabizi ari gutinda, reka tuzamuke," kuko yari afite imfunguzo za chéri, "reka tuzamuke tube twicayeyo, noneho araza dusanga ndarushye Imana, ahantu twicaye kuva ryari, reka tuzamuke." Umutipe akamujijisha. Umukobwa ageze aho arahaguruka ati: "Mani wowe sigara, ubwo ngenda agiye, uransangayo." Arambwira ati: "Tugende." Mu gihe bari kugenda bajya kwa Manzi nyine, kuri geto ya Manzi, yumva ijwi rya Manzi, abwira uwo mushuti ati: "Si uwo reba kuba uzi ngo chéri wawe ntabwo aragera i Kigali, warangiza mu gihe uri kwerekera iwe ukumva ijwi rye, asa nk'uri kuganira mu bantu bari kuganira mu nzira igiye guhura namwe, mu bantu bagiye guhura namwe." Ati: "Si uwo kariwe?" Mu gihe bagihagaze, abona Manzi aratungutse, aherekeje icyana. Manzi aherekeje undi mukobwa, noneho yamuhaye na ya jus ya promisinze Mimi, ayiteruye mu kuboko, ayitwaje chéri we, yanze ko anavunika. Uri kumva, bavuye kwa Manzi already. Ni ukuvuga ngo Manzi yari yageze i Kigali ngira ngo ku manywa. Ahubwo yahaye Mimi isaha iri ngira ngo Manzi yakekaga ko uwo mukobwa wundi ari bube yahavuye, Mimi akahagera, akaza asanga bararebana. Noneho ikintu kirenze muri ibyo, Manzi yahise agira: "Oh, chéri wanjye Mimi!" Abwira nyine wa muchéri we, wa mushuti wanjye: "Chéri Mimi!" Mimi arahagarara nk'igiti, abwira nawe mushuti we nyine: "I'm so bro, biteze?" Ati: "Ni sawa." "Hey, mwaje ryari se?" Umutipe niwe wavuga, Mimi yari yabaye nk'igiti, amubwira ati: "Twaje kare, ahubwo twari twe." Manzi akajya avuga areba wa muchéri we aherekeje, amuha jus, arayiterura, ya jus baziranyeho na chéri we Mimi, ayiha wa wundi aherekeje, chéri mushyashya. Aramuhereza, arangije avuga: "Okay, oh, reka nkore presentation mbabwire." Okay, ahita abwira wa mukobwa yari aherekeje, ambwira: "Chéri, uyu bamwita Mimi." Arankunda cyane, ariko jye simukunda. Ariko mwana we yabwiye uwo mukobwa yari aherekeje, abwira wa mugirlfriend we w'imyaka 5, avuga ari gupresenta wa mu girlfriend we w'imyaka 5, ariwe niwe ugezweho mbega. Abwira wa mukobwa yaherekeje mushyashya, uyu bamwita Mimi, arankunda cyane, ariko jye simukunda. Mimi uyu bamwita, uwo mukobwa nyine nta nubwo niriwe mpimba izina, namwe muramwumva, uyu bamwita kanaka, ndamukunda cyane, ariko nawe arankunda. Mimi yari ahagaze aho, ntago yarize, ntago, ahubwo ibitwenge byaramufashe, akajya amera ngo yajyaga atubwira ngo yumvaga basa nkaho bari kumukirigita, atazi ibitwenge aho biri kuko si biri kuva mu mutima, ahubwo bari nko kumukirigita. Mimi agaseka, agaseka, araseka nyine, araseka, agera aho yunama gutya, yifata, afata mu mavi gutya, araseka. Arangije abwira Mimi: "OK, mwari muje kunsuhuza?" Abwira nawe mushuti we, wa mutipe w'inshuti. Yarambwira: "Yego." Ngo mugere mu rugo, ndaje kamerekeze chéri wanjye, ndaje. Bro, umutipe yageze ku muhanda, ajyana amaze guherekeza chéri we, afashe moto, ahita ahamagara wa mubesito we, aramubwira ngo nagashaka gutunguka mu rugo Mimi arimo, kuko urebye yabuze uko agiye kuza kumufacinga, aranga, yanga gutaha iwe. Mimi abwira umutipe ati: "Rero reka dutahe, reka ntahe, ndabuze umuntu gutaha." Mimi arataha, Mimi aragenda, aramurwara. Buriya burwayi bwe mbwibutse ngende ndabati: "Chéri, are you sure urashaka? Nushaka wibera agakecuru." Ngira ararwara, ararwara. Umutipe yakoze ubu, yateguye ubukwe vuba aho. Noneho ikintu kirenze, yari ari kubwira Mimi ngo: "Ndashaka ko uzakora mu bukwe bwanjye," ngo: "Ndashaka ngo njye nkubona uri gucaho," ngo: "kuko ndagushaka hafi yanjye." Umutipe yaje gukora ubukwe, ubu urugo rwe ntabwo arukunda. Ntabwo mbizi niba narukunda cyangwa atarukunda, gusa urebye nk'amagambo yirirwa abwira uwo mumimi: "Naricujije, naricujije," kuko yageze aha asaba imbabazi Mimi ziri sérieux, aramubwira ati: "Man, narakubabaje, kwijijisha byaranze, uzambabarire gusa, uzabikure ku mutima umbabarire." Amusaba imbabazi nyine. Mimi nyine aramubwira ati: "Ndakubabarira." Ariko ikintu gitangaje ni uko umutipe uba wumva ashaka ngo Mimi amubere ihabara. Akantu noneho ko kubabaza umuntu ukamukoma gutyo, imyaka ikazashira, ugashaka ko avamo ihabara ryawe. Ngo rero ibintu by'urukundo kandi mbyitonzemo. Iyi videwo nyikoze inshuro eshatu, bamamagara ipfa, yongera ipfa. Ibintu nta nubwo byoroshye.